Watsindiye isoko ryo kubohora imitima, akanaruhura indushyi. Amajwi y'abahanuzi bagumye gutakamira, banyantege nke n'indushyi bose burya bavugira amezi y'umucunguzi uzaza yoroheje, avugira boroheje. Kwiyemeza mirimo n'imbabazi yatoraguye ugutwi, Petero yarakase agusubiza nyirako, natwaduha isomo ryo kutirwanirira, kuko hari ukuboko gukomeye twizeye, niyamakuba yaza niko kudutabara. Abo bahinduwe nawe ntabwo barekeye aho, bakomeje kuvuga ineza y'umucunguzi. Nubwo bakangishwaga ngo baceceke iryo zina, ntabwo baricecetse, banambye kumukiza. Hari n'abavukijwe ubuzima bashikamye, batanga imibiri yabo. Kwiyemeza mirimo n'imbabazi yatoraguye ugutwi, Petero yarakase agusubiza nyirako, natwaduha isomo ryo kutirwanirira, kuko hari ukuboko gukomeye twizeye, niyamakuba yaza niko kudutabara. Bose bavugiraga we kuko niwe mbabazi, akaba se w'imfubyi. Ubwami bwe bw'ubuntu bwatangiye kwimikwa, kuva ku banyamusozi bahoze i Galilaya, no mu bakomeye nabo ntabwo yabubagomwe, Yozefu w'i ndetse na Nikodemo batubera abahamya, banyuzwe n'ubwo buntu. Kwiyemeza mirimo n'imbabazi yatoraguye ugutwi, Petero yarakase agusubiza nyirako, natwaduha isomo ryo kutirwanirira, kuko hari ukuboko gukomeye twizeye, niyamakuba yaza niko kudutabara. Kwiyemeza mirimo, kwiyemeza mirimo, kwiyemeza mirimo, kwiyemeza mirimo n'imbabazi yatoraguye ugutwi, Petero yarakase agusubiza nyirako, natwaduha isomo ryo kutirwanirira, kuko hari ukuboko gukomeye twizeye, niyamakuba yaza niko kudutabara.